Show busy trends. Hey, kuririmba byaje. Byaje. Yes, twahikaze muri show busy trend. Umunsi turi kuwa gatandatu ku itariki ya 19, murabona ko dutangiranye vibes za hatari. Ni ikigaragaza ko weekend imeze. Rotating. Atubayikaze mwese mukunda showbiz trend ya buri munsi kuva kuwa mbere murabizi kugera ku munsi wo kuwa gatandatu. Iba ari ya makuru nyine atari ivumbi, atari ivumbi, atari konfufu, kandi kabagahanaguye akorono n'indimi zitangiye kumanuka. Ibyoroshye kwa gatandatu. Yes, munsi kwa gatandatu nyine nkuko bisanzwe. Muri kwa gatandatu nta bintu byinshi, nta magambo menshi, naki dutangirana tumwenyurana ni muroje tugiye tujya kuri update nkeya zigezweho muri showbiz, hanyuma tukaza kugaruka. Dufite topic tuganiraho, ubundi tukaza kurebera hamwe indirimbo eshanu ziba ziri gutrendinga. Zishobora kugufasha kumererwa neza muri weekend. Kumererwa neza muri weekend. Kubana natwe rero nta kundi, ushobora kutwandikira ngo niba ushaka ko kubana natwe nta kindi no kudukurikira izisa. Ariko niba ushaka ko tuganira, inimero ushobora gukoresha niyo uri kubona kuri screen yawe iherwa n'amazeru atatu. Ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri SMS cyangwa se ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp. Byose biba bifunguye abantu muri guhamagara. Dore nk'uyu misemo kupa kandi guhamagara ngabibaze guhamagara kandi wohereza ubutumwa bugufi nari kuba mubonye tayari kuba hisa busoma. Yes, rero nuko wohereza ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp. Ngo dore dutangiranye message ya mbere aranditse ati E1 ni rugwiro ku Gisozi. Tubaraba kuri cye 5 kuri 5 bano mwese muri ku Gisozi. Rugwiro abantu wese muri kumwe ngaho ba peace babwira uti ebana weekend imeze gute. Izi baragurumuje abana gajya yiburira batipe muri weekend biriwe home. Abayicaranye akantu yasabwe wicaye mu ntebe ufite akantu uri kureba telekomande n'akarahuri aho ngaho ukagira wepfa iyo telekomande ishyire ku bandi kuko ntabwo uri buyikenere mpaka igihe cyose nyine umunsi wose kuko BTN nyine irahari ku bwawe. Yes, turizera ko ibintu ari très bien. Hanyuma reka dutangira tumwenyura nyine nk'uko bisanzwe buri wa gatandatu. Urabona icyumweru kiba kirangiye, stress ari nyinshi, wiruka nka iki, ntabwo wabonye umwanya wo kuruhuka ngo useke unamwenyure. Hari abagutesheje umutwe, hari abatarakwishyura, hari abagize gute, ariko ibyo ngibyo twageze muri wiki ibintu byo kutishyura we bisa ubyibuka nawe katubanze atagira ngo ni uvuze katubanze twirebere ni mu mind katubanze turebe ni mu mind ubundi turagaruka dukomeza na updates zigezweho muri showbiz. Yes, of course na za ndirimbo eshanu turakubwira na topic tugiye kuganiraho uyu munsi. Yego. Hey, ni karibu Uri kubyumva ubwo ngubwo ntabwo ndi kubyumva. Ushaka kugira gute nyine tubivaho? Ushaka kwihagarika kwa mugabo barasaze neza. Ushaka kwihagarika wicayeho nakwicaje ihagarika niyo nkuko wicaje. None se nta bwiherero bw'abakiriya mugira ngo ngo iki nta bwiherero bw'abakiriya mugira? Erega amahera yanyu mugira ngo ntabwo tuyazi ibintu byo kugenda mukinjira mu maresitora hangaha kwa wowe mugabo we tuve mu mihanda yose nta maresitora yandi yarariho kutuje hangaha. Ujanga uje kwihagarika muri resitora? Iyi resitora wasoma icyapa handitseho ngo happy restaurant, ntabwo handitseho ngo ni happy toilet. Yego, ese nawe mutunga ibyo kurya n'ibyo kunywa kuki mutagira ahantu umuntu yakihagarika? Erega nyine nibyo nkubwira, ubwo bwenge bwawe ntagiye ndabufite. Usumbana njyewe nanjye nagiye mu mujyi nakujya nishyura resitora, ndagenda ngahita ninjira muri banki nk'umuntu ugiye kubikuza, ngahita njya kunyara muri banki, hanyuma nkisohokera nkigenda. Kutubona kuko urabona tuje kubwiherero gusa, ubuse kuki nicaye?
Ikibazo ngenda kujyana ariko nutagura ibyo kurya. Nyereka ibyo nyereka hanyuma tuze dukore ibyo dukora. Nakunywa. Injira amaho ngaho. Nangaho inyuma. Ariko nutinda mu magambo yose wamvugisha iyo nza kuba nahanye. Umva se ni umunota umwe duhabakiriya. Niko magambo yawe uri kuvuga umuntu yatuma akora ibyo akora n'ibyo nyibyo uri gukora. Ni umunota umwe duhabakiriya nutindamo ndakwishyuza yo kwerera ukwaje. Kandi uranatana tipe ya toilette. Nasoni. We! Kuko numva no kwituma. What? Umutekano yagira toilette ki. Bice se ni yawe. Rega nguhaye agahenda ishobora no gukora ibitari ukwihagarika. Igahita yuzuraho. Tubahe iki se? Mutubwire ibyo mufite hano tugire tugende ndabona ntazi byahangara. Hey, boss, ahangaha rero iyi niyo restaurant ya mbere mu uyu mujyi. Dufite amafunguro menshi. Nyine mva ngo bwire. Dufite amafunguro menshi. Nyine mufite yahe? Kunyara muri banki hanyuma mwisohokera mwigendera ko tubona ko urabona tuje kubwiherero gusa ubuse kuki nicaye nta kibazo ngenda kujyana ariko nutagura ibyo kurya nyereka ibyo nyereka hanyuma tuze dukore ibyo dukora nakunywa injira amaho ngaho nangaho inyuma ariko nutinda mu magambo yose wamvugisha iyo nza kuba nahanye umva se ni umunota umwe duhabakiriya niko magambo yawe uri kuvuga umuntu yatuma akora ibyo akora n'ibyo nyibyo uri gukora ni umunota umwe duhabakiriya nutindamo ndakwishyuza yo kwerera ukwaje kandi uranatana tipe ya toilette. Nasoni. We! Kuko numva no kwituma. What? Umutekano yagira toilette ki. Bice se ni yawe. Rega nguhaye agahenda ishobora no gukora ibitari ukwihagarika. Igahita yuzuraho. Tubahe iki se? Mutubwire ibyo mufite hano tugire tugende ndabona ntazi byahangara. Hey, boss, ahangaha rero iyi niyo restaurant ya mbere mu uyu mujyi. Dufite amafunguro menshi. Nyine mva ngo bwire. Dufite amafunguro menshi. Nyine mufite yahe? Mutubwire. Kuko numva no kwituma. What? Umutekano yagira toilette ki. Bice se ni yawe. Rega nguhaye agahenda ishobora no gukora ibitari ukwihagarika. Igahita yuzuraho. Tubahe iki se? Mutubwire ibyo mufite hano tugire tugende ndabona ntazi byahangara. Hey, boss, ahangaha rero iyi niyo restaurant ya mbere mu uyu mujyi. Dufite amafunguro menshi. Nyine mva ngo bwire. Dufite amafunguro menshi. Nyine mufite yahe? Mutubwire. To nyine urebye nayibagiwe. Nayibagiwe amazina yawe. Okay, umbabwire. Nimba yujuje indyo yuzuye, nta kibazo ujya dutuma. Eh, zana muri ayo mafunguro menshi mufite, zana indyo yuzuye. Indyo yuzuye ureba yagira akamaro ku buzima bw'abantu. Nta kibazo. None se uretse gato. Ni wowe wenyine ariko nzanira. Kujyo? None se ararya wenyine. None se shepu nawe urarya? What? Umuntu ufite inda ingana irya? Rero njyewe nari nzi ko abantu bafite inda nini batajya basoma. Ese ninjiye hano nje kureba filimi ntabwo ninjiye hano nje kugira ngo mfate icyo mfata. Kambazanye. Usa ndumwe. Sizi resitora. Nini nagiye gukatirayo gute ndeba he? Ahubwo njye numwe. Iyi resitora nzanyemo noneho ni agahezo. Gute natebuka niba uzana iyo ndyo nyine uzane. Njye nayizanye kabisa. Ni icyo bita original. Urazana n'ibindi. Eh? None se turarya umuceri wonyine. Kudashyira mu ifoka. Hakwako. Ha bindi se? Mwarasaze. Ese mpange ngo nzane indyo yuzuye. None se umuceri ni wuzuye. What? Eh? Ako kazi uyu mugabo bimeze bite ra? Ahubwo mwebwe bimeze bite? Are you serious? Siriyasi se iki uyu muceri uzu tuzuye abantu b'abanyamururu wa mugabo nakubwiye indyo yuzuye umva mwere njyewe n'ubwa mbere muri resitora nakiriye abakiriya b'ibihuye nini urumva banza wumve numva se numva iki njye nakira umwumva njye umva ndakubwiye ngo ceceka tetwa
Nyuma ya ni mu mind ni mu roje ibazo ufite umukozi wo muri restaurant nkuri ya nago ya marakabiri abakiriya bazagushiraho pe ikibazo ni kibazo gikomeye na bamwe mwese mukora mu resto cyangwa se mutanga ama service mujye muyatanga neza uko bikwiye uko bikwiri kuko abakiriya nibo batuma muri aho nga baranaga abantu bazi ko abakiriya aribo ba boss banyu akazi kanyu nimba mutabizi Yes, nyuma rero ya ni mu Roger adufasha kwinjira muri weekend turi kumwenyura adusaba ubutumwa ubutumwa reka tubanze tubabwire topic topic y'uyu munsi right kugira ngo batangire banohereze ubutumwa murabizi kuwa gatanu nyine kuwa gatandatu ntabwo tuba dufite za quote of the day cyangwa video trend ahubwo tubivunjamo ikiganiro topic ubundi mukaduha ibitekerezo tukaganira uyu munsi turibaza abahanzi benshi abahanzi se abafana ho sibyo mukunze oya kwari mere ku banzi abanzi bavuga ko ibicurike ibibino ntago byibuze koroha oya abafana akenshi iyo abahanzi b'abanyarwanda bakoze ibitaramo bakishyuza amafaranga hari abantu bavuga ngo ni menshi Arabagwa ni menshi nitwayatanga nibiki Ubwo se ngibyo 2015 ngo burizi weekend twajya tubibona Eh Ariko haza umuhanzi w'umunyamahanga ahubwo 2015 bakayatanga biruka Ugasanga table aba table za 300,000 ziruzuye
kwaje umunyamahanga none turagira ngo mutubwire mwe murumva ari nkangahe ari nk'amafaranga ngaha abanyarwanda bazajya bishyuza kugira ngo mwitabire bitaramo bya mwitabire bitabagoye kandi namwe mubahaye agaciro ka nyine bakwiriye nk'abahanzi nk'abahanzi uratubwira utwohereza ubutumwa utubwira uti ngewe ndumva bajya bishyuzaye kuko ibihumbi 10 ujya kumva kumva umuntu ngahaga 10 ngo ni menshi gusenga 10 ngo shyiraho ngo transporto ngo shyireho ngo ikinge agahita kubarira kumva yasaze ariko haba haje nk'umuhanzi wo muri Nigeria ati amahirwe zanye mu buzima amahirwe zanye mu buzima reka tujye kureba uyu muntu agati cyagahita kagura vuba vuba online pa akaba kibitseho akaba tegereje umunsi w'igitaramo none turaza gukunda umuziki wacu gute tutari kumva ko abahanzi bacu nabo bakeneye ayo mafaranga wowe urumva ese amafaranga nangahe abahanzi ushobora kwishyurira amafaranga menshi nabaye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu Rwanda ninde muhanzi umva wakwishyura amafaranga menshi ayo mafaranga nangahe kugira ngo wenda twumve ko muzajya muza mu kuzuza arena nta banze b'abanyamahanga baje uyu munsi hari igitaramo uyu munsi hari igitaramo ati bari tubarira imvura higanjemo ntinigwe rwose imana idufashe rwose higanjemo abahanzi b'abanyarwanda b'abanyarwanda barimo batari abanyarwanda ni babiri gusa ariko naje ko dore ndatengire za kozweho abo babiri nyine ni rwanyi ubu ntabwo ari kumva ukuntu ibintu bimeze tentire ziri gushyirwaho da tikari akantu nge ruga yambaye muze kunyera akantu bakadode mutubwire na mu Rwanda nta ugira style yiwe yihariye dushobora kujya mu gitaramo twiganye chaja ko nawe nawe tujye tugisha ukuri nta bahanzi mu Rwanda ufite akantu ke kagakoryo inyogoye bigoye uribuka kuva kera iyi nyogosho ya rije urayibuka muri segonde waza ati yogoshesheje nka rije ubura nabiki nabigiha nta nubwo bavuga ngo ahubwo yogoshesheje nka nde ubwo nabonye nabo batangiye kujya babigana abandi ahubwo bakifashisha udushya tw'abandi akaba ari two bazana uretse ko nyina aba yaragakoze wowe akawe wazanye akawe mutubwire mutwereze ubutumwa mutubwire mwe murumva abahanzi b'abanyarwanda bajya bishyuza ngahe mu gitaramo kugira ngo ucyitabire ese abakwishyuza menshi nabaye kugira ngo wumve wabishyuhiye nkuko turi kumva ngo luga Mr Dior arabantu bakozeho Dior bagiye gutentire bari gushaka imyenda ya Dior ibintu byashyushye ariko nkibaza harimo abantu hariya harimo Ish Kevin harimo Headways harimo abantu benshi muri kiriya gitaramo ese bo nta muntu ndumva ari kuvuga wowe ntabwo ndaza ngo mfite ngo agatentire nka kariya kagabiro gita aka gateta kigeze gutwika ni nagateta karatwitse gateta karatwitse ruko yesi mutwahereza ubutumwa mutubwire hanyuma wanyuza amaso mu butumwa nyuza amaso abantu sha ntago turi beza oya ati ni Diane mperere ku Ruyenzi nge ndumva ayo bacarayo kuko twakagombye guha agaciro umuziki nyarwanda kuruta umuziki wo hanze ngo niko abyumva Uyu nguyu arihandagaje ati ndafande ni Remera turabemera. Sari utafande. Ati ni senyisa kwa bushare. Amahe. Gagahe. Senyisa mwana uzikashwe. Senyisa uzikwara mu bitaramo. Araya mu bitaramo byo muri secondaire muri interna. Muri boom. Muri buba yaheze none uyu nguyu igihumbi ngo yaba abaye kabisa kuri njye ntatubwiye uko yitwa undi yarongera ati salama bimeze bite tubitse fresh njye umuhanzi nakwishyura menshi mu Rwanda ni niyo Bosco byibura tebo ya ibihumbi 300 nayishyura kwa niyo Bosco wow yitwa nde ntago atubwiye uko yitwa yes byo ni byiza andi bantu bari gushyiraho ibiciro kandi ubu ngubu nibyo turi kwibandaho yego turi kureba mutubwire ese bajye bishyuza ngahe hanyuma wowe ni uwuhe muhanzi wumva wakwishyura menshi nguyu ati hello
my lovers, actually Rwandan's artist walk baravunika Davis D 2020 Bruce Melody Nengabo Ivan Buraninka Ivan Bravan Bulldog n'abandi bararenze pe ahubwo turapingana hani wacu kandi si sawa umva wowe kugira ngo tudapingana hakorwa iki hakorwa iki eh uje utanga ne mujye mutanga n'umwanzuro wenda cyane igitekerezo igitekerezo cyawe kubyumva gukorwa Ugiye ibiciro ndabona batari ko byandika yego reka tube twigiriye kuri updates ziri muri showbiz ari nako dukomeza kugenda tunyuza amaso mu tumwe bwanyu mukomeze mu bwohereze wakwishyura 300,000 kwa niyo Bosco yitwa Alexis Alexis niko atubwiye yes Alex hanyuma ubundi butumwa bwa nyuma iva ugoca mu ijambo wihagane ati nitwa Vita Omar gatsata bavandire kambabwire bitewe n'ibyo abahanzi bo mu Rwanda baririmba bashyira ku gihumbi cyakora wenda Riderman we ni bitatu ni upfa kuririmba ibintu bizima si ibintu bizima ni none se dio ubundi hari mikiye kiki ibintu bizima wo vuga ni ibi bihe kuko wo ushobora kubona ibyo ubona witwa kari bizima undabona ari byo bipfuye yego cyangwa se ibyo ubona ko bipfuye undakabona ari byo bizima wowe tubwire definition yo kuririmba ibintu bizima ni iyihe kuri wowe nibwo byaba byiza mu gihe mukomeje kohereza ubutumwa turaza kubugarukaho reka tube twigiye kuri updates zigezweho witwa producer made beat yego uyu numwe mu bagabo bagiye batunganya indirimbo nyinshi mwisi umugabo kandi aracyari umusore ako nari bi ni umugabo yes umuntu w'umugabo Made Beat rero amenyerewe cyane mu gukora indirimbo z'abanzi bagiye batandukanye mu buryo bw'amajwi yagiye akora indirimbo zigiye zitandukanye zakunzwe ku rwego rwo hejuru kuri ubu rero yagize atya nawe ashyira hanze album ibi ngibi tubimenyereye ko producer bagiye bakomeye nka ba DJ Khaled ba n'abandi bagiye batandukanye bahuriza hamwe abahanzi hanyuma bagakora indirimbo ariko zikaba ari izabo zikaba ari izabo ariko bitasabye ko baririmba yes na Khaled we ariko yashyiramo ya ibya bigambo byakavuga abarimo ku backing yo urumva rero Made Beat nawe ni wo mujyo yinjiyemo akaba yashyize hanze album nshyashya igizwe n'indirimbo munani iyi album ikaba yarayise Made in Kigali yego twari twayibabwiye impamvu yavuze yayise Made in Kigali nuko ariho yatangiye gukorera umuziki kandi nidagezeho byose nyine ni nkifatizo yabikoreye Kigali ari nayo mpamvu yahisemo gukora izindirimbo y'album ayita Made in Kigali iriho indirimbo rero zigiye zitandukanye ariko mu by'ukuri nta ndirimbo ye wenyine iriho n'imwe ahubwo ni indirimbo nyine yagiye ahuriza hamwe abahanzi bagiye batandukanye ntabwo ndabona umwanya wo kuyumva kuko yasohotse ejo sotse ku mugoroba ntabwo ndatekereza nibuze gushaka umwanya wo kuyumva neza nibwo namenya uko nakomanta kuri izi ndirimbo ariko ikigaragara cyo yakoranye n'abahanzi bagiye batandukanye ari abanzi bamaze igihe ari abakiri bashyashya hose yagiye abavanga ba Bruce Melody ba Ivan Buravan Mike Kayihura Kenny K-Shot Prime DJ Pius DJ Pius Maestro Bomin Bruce Melody Diego urumva ni nabahanzi mu byukuri ni album ihuriyeho n'abanzi bagiye batandukanye tsobwo ndatekereza ko abayumvise hari ukuntu umaze kwenjoyinga ni indirimbo zose zasohotse ari audio na video nimwe irimo zo dutegereze mu minsi iri imbere wenda mu minsi iri imbere nazo ziraza kuba ziza hanyuma tuvuye kuri producer Made Beat na album ye Made in Kigali
Reka tujye tubabwira ko ubu ngubu gutora abahanzi bari guhatanira ibihembo bya The Choice. Byatangiye kuri ubu ngubu batangiye gutora ku munsi w'ejo ku itariki 18 niho byatangiye kuzageza ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatatu. Yego, kuzageza ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatatu gutora bizaba biri kuba ubwo umuhanzi ushyigikiye twababwiye abari nomine bose amakategori yose twarababwiye. Niba nawe uri umukunzi cyangwa se uri umufana ibyo bintu urabizi rwose niba ukurikiye na social media ziwe wakabibonye nibyo ushobora gukanda kugira ngo umutore mugeho mu batore hanyuma indi ya nyuma nuko ku munsi wo kuwa gatandatu w'icyumweru gitaha zaba ari ku itariki yararangiye. Ubundi hari hasigaye ndumva haraburaga umuhango wo gutanga yego wo gutanga impunzi awards so bita bisubikwa. Ubu rero ku munsi wo kwa gatandatu nibwo bazasubukura hariya kuri Canal Olympia bagatanga award. Ndatekereza kwinjira n'ubutumire n'ubutumire kuko bizabera muri ya sare ibyo ntabwo bizabera hanze bizabera muri ya sare yabo kandi ya sare ni ntoya ntabwo biragoye ko wabwira urumva ntago babona aho bashyira aho gukorera igitaramo kuri 30K cyangwa se 30,000 Olympia ngo ubure abantu wakorera bitatu petit stade ukayuzuza nka Riderman. Gani kabyumva nawe? Hiza no kwabyumva. Yego. Uyu ati salama njyewe niyo Bosco nakwishyura nk'ibihumbi 20 kandi nishimye cyane ni masengesho ngoma. Yes. Ati hi friends ni Elason ihuye kuri Zodiac turabemera cyane gusa umudemo. Umudemo yambaye neza ku de chapeau ya tindari. Ati umuhanzi mwakubitanira mu kabari n'ahandi ukaba ukimushuhi ariko nk'urugero Medi the band Melody twakwishyura arenze ay'abanyamahanga bajye bakora baniyubahe agaciro bazakabaha muzoto barize Melody indirimbo ye na Harmonize ko yaheze natwe turacyayitegereje ariko hano hantu uri kumva kirimo ngo guhurira n'umwanzi mu kabari kabari nge nduvu ibyo ngibyo atari yo mpamvu ntabwo ari yo mpamvu kuko mwamwahuriye nawe rega afite ubuzima ya afite ubuzima nese ntabwo azahaha azajya ku isoko apari yuko ari umuhanzi nawe ni umuntu afite ubuzima busanzwe arasohoka aratembera asura inshuti ajya muri resitora ajya mu kabari nk'uko bisanzwe aho ntabwo aba hagiye none se uravuga ngo niba uziranye n'umuntu ujya nk'ikisi nk'umwarimu ukwigisha muramutse muhuriye mu kabari wahita uvuga ngo ibintu ngo ambwira ngo ntabwo abizi ngo kubera ko ngo twahure oya aho ngaho biba bitandukanye n'impano ye cyangwa se keretse aho ubwo cyo ko zivuga ngo aza kuririmbira mu kabari for free aramutse ari amafaranga ya mpano ni nawe n'ikibimugeneye ariko uvuze ngo aza kuririmbira mu kabari tukamubonera ubuntu aho ngaho wenda byo byagira sansa ariko abone kujya mu kabari bakamuha n'isene nta niribe ati nta munyarwanda ukwiye kurenza 5,000 Bruce Melody na yamuha ariko se urumva yanganya na Diamond ngo nani ku bwanga abanyarwanda mushyire kuri 5 we niko abyumva we niko abyumva ati gusa ngewe mbona ari ukubera ubukene abaturage bafite kuko ntiwajya kubyina waburaye nabishyura 15 wasanga atari abanyarwanda pe abishyura kenze
Twebwe dufite facts z'uyu munsi nicyo cyatumye ibintu tuza kubiganiraho. Facts z'uyu munsi. Iyo umuntu w'umunyarwanda ari bukoreshe concert usibye ka gatsiko kiwe yagenge yiwe babantu biwe baba bishyushyemo. Nta wundi muntu wo ku ruhande ushobora kuvuga uti yewe ndamufana ndagenda nkoreshe nambare n'imyenda akunda kwambara nanjye ndaza nifunze nka melody kuko umuhanzi iyo nawe abibonye biramumotiva bimwongerera izindi mbaraga zo gukora akavuga niba kankanara gakozi bakagakunda why not ntakora n'ibindi byose ariko se turaje tukibereye aho Iva katubanze dutumikira abadutumye yes reka dutumikira abadutumye ubundi tugaruke tujya kuri za ndirimbo eshanu ziri gutrendinga hanyuma turakomeza no kunyuza amaso mu butumwa bwanyu yego isuku twese turabizi ko ari isoko y'ubuzima bwiza Uruganda Master Beauty Products rwagufasha kugera ku isuku ihambaye mu bikoresho byiza byacu. Tugufitiye amavuta atandukanye arimo nka Family Glycerine na Mwiza Baby Jelly iremo ubwiza buhambaye kubana. Max Curry Activator amavuta arinda umusatsi wawe. Tugufitiye kandi Master Hand Wash isabune yica udukoko kandi ifite impumuro nziza. Simba Soap isabune yoza kandi gakesha ibyombo tugufitiye kandi Master Tile and Stone Cleaner isabune yo gukoropa ikesha neza makaro Master Flush isabune yoza maze gakesha neza toilette yawe uramutse wifuza kurangura wadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri B2 umuryango nimero 6 cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone ziri kuri ekran yawe Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera dodoma rubakora matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo 5 byahize ndi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe kumuguno wayo niba handitseho KFL magodoro dodoma Magaze ma Colombi ti terwe ishema no kurimba uwambitswe na yamangazine y'abasirimu atambuka mu bimbera gahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura no mucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro na majins azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magaze ma Colombi yivanira burayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB telefone ni 0788683744 na 0788654038 Yes, nyuma yo gutumikira abo bantu batandukanye baba badutumye turongeye turagarutse ni show busy trend Ivan ndetse na Miss Jacobine turahabaye cyane hanyuma ubutumwa twizere ko mwakomeje kubwohereza turaza kubunyuzamo amaso ariko tugeze no muri cya gice cyiza cy'indirimbo mbonye ari inyandikiye cyo tari wabimbwiye ngo nzajya muri clip ngo uzajya muri clip Video vixen. Antuze Fabiola. Fabi, uba. Oya, umuvuna sambwe turamusoje. Abari hose hanyuma uyu mwanya nyine abari wa mwanya mwiza cyane. Windirimbo eshanu. Ziba ziri kurutana kuri views niyo zo tugenderaho ariko nanone tukareba muri generation new generation niho turebera indirimbo zirimo hanyuma tugatsubwa izi eshanu ziri mu nyinshi zasohotse izirutanwa ni gute zirutanwa kureba ni gute mwazikunze kurusha izindi tubibutse ko ntabwo twe tureba ngo amazina ngakomeye ngo bande twe tureba amazina ari muri new generation indirimbo nshyashya zasohotse muri new generation turazishyigikira gute turazishyigikira ari izihe ubundi ibintu bikagenda neza cyane izi ndirimbo unyarukire kuri YouTube ugende uzishake
nyabuneka nujya kuri YouTube yaba bahanzi ugakanda subscribe urabumushyigikiye byanyabyo ukamuha niyo views urebe iyo ndirimbo ye ubundi ibintu bikagenda neza cyane ku mwanya wa gatanu mu ndirimbo eshanu ziri gutrendinga kuri uyu wa gatandatu bye ku mwanya wa gatandatu bayita imvururu mu mutwe y'umusore witwa Karigombe City True Karigombe uyu niwe muraperi Maze kumenya mubize bayoboye nyine uwo maze kumenya kumenya byanya nyine birushijeho kurusha abana wamwita City True Karigombe indirimbo ni yitwa imvururu mu mutwe Views. Kubona niba iri ku mwanya wa gatanu umuzo dufite no kuvuga ngo nifite views ino. Rero nawe ushobora kuzongera wenda ubutaha ikaba yageze ku mwanya wa kabiri nta wamenya ariko ni wowe bo kumufasha hanyuma ku mwanya wa kane dufite indirimbo Shane Breezy uyu ngo icyumweru gishize yari iri mu myanya y'imbere nk'uko yarabivuze ariko hari ikindi kintu nari nabonye iyi ndirimbo yakozwe uwayidirectinze ni LYL wa mu petit frere wa Shane Breezy nakubwiye utwika kuri Spotify niwe ajya akora n'amavideo akora n'amavideo niwe wadirectinze iyi ndirimbo yitwa Bakange directinze ya mukuru we hanyuma ku mwanya wa gatatu iyi ndirimbo ntabwo yari iri muri top 5 z'ubushize ku wa gatandatu ariko yaje kubikorera none yita ijya no ku mwanya wa gatatu hahandi uyu mutipe abantu bari bazi indirimbo yiwe idakoze nyine ubu baramukoresheje interview bamwita Kenny Nita Kenny uyu mutipe mwana w'imihanda abenshi bamuzi nk'undi abenshi bamwitaga imana y'imihanda umwana w'imihanda cyane ko njya imihanda rero nk'ibyo rero nyuma yuko yashyize hanze nyine iyo indirimbo ye ya mbere yitwaga imana y'imihanda ubu rero yazanye indi ndirimbo nshyashya akaba yarayise nicyo gihe by Ken umutipe urabona Jako nta hantu kuri Imana itakura umuntu muribuka aka interview ka mbere uyu musore yakoranye na Irene ukuntu yari ameze yabaye muto hano ndabonye muri na video yabaye muto nyine yagiye ku murongo fresh on asigaye yaba ari ku byangwe n'ikindi kintu ntabwo cyambara bya bipira binini bimuruta nyine byo kuri street n'iki nawe ni mufashe impano ni impano itoroshye ku mwanya wa kabiri turaza kuhasanga iyi ndirimbo indirimbo twari tuyifite nayo muri top 5 right ubushize nta yari irimo ariko nayo yaje kujya imbere bitewe n'uko muri kuyireba cyane kandi mukomeze muyisapotinge iyi gurupe bayita Juda muziki iyi ndirimbo yabo bakaba barayise iminsi iyi ni ya ndirimbo yakomotse ku gahinda ka Junior yatewe no kuba ndirimbo
muziki niyo indirimbo oye ku mwanya wa mbere muri top 5 zacu n'indirimbo ziri gutrendinga bakaba aramwise umusore uri kubizamo neza cyane uri kugenda bikora neza neza abanye interview yiwe ndabugacakora cyo hiza ha ari cool kandi kwingundi mugufi imari nuko ni mugufi yes bamwita okama akubwira ati pucuri ako semana indirimbo baramwita okama niba utarayireba indirimbo hari umuntu wambwiye ngo indirimbo ngo ntarayumva nese mvuga uba hehe wumva iki hari ahantu nimugoroba narindi eh No, DJ yave hararimo nyine za ibisope. No ni bisope birangiye amasaha darangiye DJ itazaho abari yahitaheraho. Mbona abakecuru barasimbutse n'abana. Ndirimba bari bayizoro hari umukecuru uraga ari kubwira nyine yasohokanye n'umufasha we. None ari kumbwira akushimana. Nyine bari bayishaye imbere bw'abantu. Iba niba atambeshye ibintu byari mu ndirimbo akaba ari indirimbo ifite amashusho meza akaba yari adirectinzwe n'umukobwa. N'umukobwa wa directinze. N'umukobwa kimwe mu bintu byanshimishije umukobwa niwe adirectinze indirimbo. Yitwa isimbi ni isimbi naila ntabwo nziri indi zina rye ni umukobwa yidirectinze akaba ari indirimbo rero yitwa pucuri ya okama ni imwe mu ndirimbo nazo ziri kubikora neza cyane munyarukire kuri youtube ye muyirebe munakore subscribe muraba mumufashije muraba mumushyigikiye bya nyabyo izi ndirimbo zose nyuma y'ikiganiro nk'uko mubizi ziraza zigatambukaho neza cyane ndetse n'icyumweru cyose zigenda zigaruka kuko arizo ziba zashoboye kuza muri top 5 yacu jako ubutumwa bumwe cyangwa bubiri ubundi tugahita twigendera kuko ndabona iminota yagiye ati erega ikibazo kibamo kuri ubu ngubu gihari ni iki abahanzi benshi b'abanyarwanda usigaye usanga mu ndirimbo zabo basigaye bakora nta butumwa buzima bukibamo bwatuma umuntu ashishikarira kwitabira ibitaramo byabo bakora nubwo bwose mwebwe nk'itangazamakuru arizo musigaye mushyira imbere cyane cyakora ari masamba cyangwa nabandi bafite indirimbo zifite ubutumwa bwubaka 2020 umuntu yayatanga naho rwose abandi bose nabo kutwangiriza urubyiruko gusa iyo uri kuvuga gutya njyewe ntago nemeranya nawe kuko aba banyamahanga bo b'indirimbo zabo niwicara ukazumva uzumva ko arizo rwose nizo zitarimo habe noneho habe nuko babyica ntibijye mu kinyarwanda babishyize mu kinyarwanda ariko bivuze aho ngaho ku bahanzi bacu indirimbo yajijemo gahita abahanzi bagifite ubutumwa baririmba indirimbo zifite ubutumwa benshi barimo barahari benshi ukadushimira abantu tubashimire mu mwese na indi message imwe umuntu umwe muhaye mahirwe ubundi twigendere ati morning igitaramo cya Luga kiraba ryari kiraca ku ihe TV abahanzi bakwiye ni bakwiye 5,000 okay igitaramo cya Luga kirabera Canal Olympia kuri Canal Olympia kubera nyine umuntu ukireba nuko aba yishyuye yo akajyayo barashaka kuri TV na TV irimo Yes, kirabera kuri Canal Olympia kubera ku isaha byibuze ya saa 10 hariya biraba bitangiye reka tubashimire rero mwese twabanye muri showbiz trend reka tubashimire mwese twabanye muri iki cyumweru cyose kuva ku wa mbere kugera kuri uyu munsi wo ku wa gatandatu equipe technique yadufashije mwarakoze cyane Passy Clovis Ferdinand ndetse na Juma we salute you guys abantu mwese mudukunda abantu mutwereka ko mudukunda mutubwira ko mudukunda mwese turabakunda natwe turabakunda byatari mukomeze mugire weekend nziza mugerwe na weekend aho tuza guhurira hariya hakurya mwese muze ku mapisi basi bana kibira bitwaye are you ready ready mukomeze mugire na gahunda za BTN TV twe tuzagaruka ku munsi wo ku wa mbere